imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu. Ayo babwira nyirabwaga mu kinyuma. Uyu mugani mu Rwanda bawuciye babonye umuntu bahana ikintu bamwihanangiriza akarenga akagikorera agashungu. Nibwo bavuga bati ayo babwira nyirabwaga mu kinyuma. Wakomotse ku muhima kazi witwaga Nyirakigeri ahasaga mu mwaka w'1600. Kera ku ngoma ya Mibambwe Gisanura mu Rwanda haje umunyankwara acitse gahaye acikana na nyina n'umugore we n'umwana umwe. Uwo mugabo yitwaga Kigeri, nyina akitwa Nyirakigeri. Ageze mu Rwanda asanga Mibambwe Gisanura imbirima na Matovu mu Bumbogo bwa Huru. Aramukeza, Gisanura aramuhaka ati guma aha nzagukiza. Nuko Kigeri agumaho na nyina Kigeri n'umugore we n'umuhungu we Ruhurura. Bigeze ubwo Gisanura yohereza Mazimpaka mu Nduga ajyana n'uwo muhima Kigeri n'umuryango we. Mazimpaka muha igikingi igihembe cya Musambira. Bukeye Mazimpaka ahamagara uwo muhima aramubwira ati kuva ubu ntuzongera kwitwa Kigeri, nyoko nawe ntazongera kwitwa Nyirakigeri. Ati wowe uzitwe Bwaga naho nyoko yitwe Nyirabwaga. Kigeri arabyemera araza abibwira umuryango we ati ibwami banyambuye izina ryanjye banyita Bwaga naho mama bamwita Nyirabwaga. Biberaho bitwa ayo mazina. Bukeye Bwaga arashenguruka ageze iwe asuhuza nyina ati mwiriwe. Nyina ati wiriwe nawe Kigeri cyanjye. Abari aho bamwumvise baraseka cyane bati ayo babwira Nyirabwaga mu kinyuma. Kuva ubwo uwo mugani ukomeza gutyo kugeza magingo ye. Ngaho rero aho uwo mugani wakomotse, Abanyarwanda baba babonye uwo bahanya ikintu akarenga akagikorera icyo bakawumwibukirizamo ngo yisubireho bati ayo babwira Nyirabwaga mu kinyuma. Kubwira Nyirabwaga guhana intumva. Njye ndi umushakamba Maurice, iyi ni Sango Star.